The Ben mu minsi ishize amakuru yamenyekanye ko ari mu bitaro kandi mu byukuri arembye kabisa hariya i Kanombe, mu bitaro biherereye hariya i Kanombe. Ni nyuma yuko yari yagiye kwifatanya n'abandi mu bikorwa byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi Mata mu 1994 aho yari kumwe na Bruce Melody ndetse na team yose ya 155 AM ari nayo management ya Bruce Melody. Bari bihurije hamwe ngo bafatanye cyangwa se bifatanye n'abanyarwanda ndetse n'isi yose kwibuka jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Nyuma yaho rero nibwo yaje kumva atamerewe neza, biza kurangira agiye mu bitaro. Ndanababwira kuri Yago ko nawe hari aho aherereye mu gihugu cy'Ubugande yakoze impanuka. Yagize impanuka mu byukuri itoroshye ikomeye cyane, aho uyu mwanya tuvugana ari mu bitaro nawe ubuzima buri ahabi. Uyu nawe kandi umukinnyikazi witwa Linda, umukinnyi wa filime nyarwanda witwa Linda, nawe mu mashusho ndetse n'amakuru dukura mu nshuti ze za hafi atubwira ko nawe mu byukuri atamerewe neza cyane. The Ben yarwara, The Ben yasonza, The Ben inyota yamwica, The Ben yababara, The Ben like yaca mu bikomeye byose, nkuko nawe umufana we wabicamo, warwara, wababara, wasonza, wagira inyota, ibyo ngibyo byose. Kubera iki? Kubera ko ari umuntu. Ntabwo niba uriho uyu munsi uzabaho imyaka 500, nta nubwo yemwe uzabaho imyaka 200. Can you imagine that? Bisobanuye rero ko ubuzima bufite iherezo. Hari umufana wa The Ben umaze icyumweru atarya, umaze icyumweru ari mu masengesho, umaze icyumweru kabisa avuga ati The Ben ararwaye, ngomba kujya ku mavi, ngomba kwiyiriza, ntarye ntanywe, ari gusengera The Ben. Ntabwo byakabaye igitangaza usanze hari umufana umaze icyumweru ari gusengera Yago yiyiriza, sibyo, atarya atanywa. Byagutangaza kandi bikagutungura usanze hari umufana umaze icyumweru asengera Linda. Ariko abasitari niba mugeze mu bihe by'amage, ntimwibuke kubwira abafana banyu muti yemwe turi gutya, turahumeka, ubuzima bumeze gutya, abadusengera mukomeze mudusengere, abadusabira mukomeze mudusabire. Aza kurwara izo ndwara z'uruhu za vitiligo na lupus, zituma uruhu rwe ruhinduka kuri asa n'umuzungu kandi yari umwirabura. Konfi rero nawe nicyo kibazo yagize, afite mene indwara ijya gusa n'iriya ya Michael Jackson. Genuine dukureho Jane, turasigarana win love. Genuine love dukureho sasa Jane, dusigarane win love. So I don't encourage win love here mu kiganiro k'ubumuntu. I just encourage genuine love. Bitaba nk'aba basitari tuzi twese tutabewe bakora ibintu bwacya mu gitondo kibazo uti ese kukuri ya musitari nari muzi gutya kumbateye kuri no kumubona mu gihagararo gusa, naho ubundi nta muntu murimo. Iyi ni Donne Media TV, je nitwa Don the Great. Iki ni ikiganiro k'ubumuntu. Ndongeye ntewishema no kuguha ikaze mu kiganiro. Ibikorwa byacu ndetse n'ibiganiro bigaruka kuba umuntu. Kuba umuntu burya ntago bigarukira kuba umuntu mu gihagararo gusa, ntago bigarukira kuko uri kundeba gutya imbere ya screen yawe nk'umuntu. Kuba umuntu birenga ibyo kuba umuntu mu gihagararo, bikagera imbere, bikaza byageramo imbere bikitwa ubumuntu. Ubwo rero ikiganiro ni ukuba umuntu, ariho handi nza nkavuga ngo dukeneye kuba abantu. Nibyo koko wambona ukantandukanya n'inyamaswa ukabona ko ndi umuntu at the first sight, ariko dukeneye no kugira ubumuntu muri twebwe. Ubwo bumuntu ndaza nkababwira ngo tugomba kubugira binyuze kugira ikarita y'ubumuntu. Ikarita y'ubumuntu rero niyo nza nkagereranya na SIM card iri muri telefone yawe iriho abantu, sibyo?
bari abantu bayiriho nibo nza nkagereranya na elements zakagombye kuba cyangwa se ziba ku ikarita y'umuntu twakagombye kugira, sibyo? Noneho telefone yawe utunze, sibyo, nkagereranya mu gihagararo n'umuntu. Ese buriya telefone yawe utunze uba bitunze kuriya gusa itarimo sim card, nta rezo yaba ifite, sibyo? Bisobanuye iki? Yaba ari telefone ariko itabasha kugira ngo uhamagare, hari icyo yabibura rezo. Umuntu rero mu gihagararo nawe udafite ikarita y'ubumuntu abangana na ya telefone itarimo sim card, idashobora gufata rezo, idashobora kugira ikikora kizima. Nicyo gituma nza nkavuga ngo ubumuntu buturimo, hanyuma yuko turi abantu mu gihagararo, nibwo butuma ugera ahantu ugasanga umuntu yakoze ibintu runaka ukibaza uti ubu se ibi bintu byakozwe n'umuntu, kandi yet uri kureba ko ari umuntu wabikoze. Rimwe na rimwe uri no kumureba arahari cyangwa aranahahagaze, ariko ugahindukira ukibaza ngo ese ibi bintu koko byakozwe n'umuntu. Uwo muntu rero utari kubona muri uwo muntu uhagaze imbere yawe wakoze ibyo bibi, ibyo ngibyo bitangaje, ukeka ko ari umuntu utabikoze, ni bwa umuntu mba ndi kuvuga hano aba adafite, ni bwa umuntu uba ushaka kuvuga. Mu kiganiro rero kuba umuntu turongera tukabiganiraho, tukongera tukibutsanya ko bidahagije gusa kuba umuntu mu gihagararo, ahubwo tugomba no gutera intambwe tugaharanira kuba abantu no mimbere, kuba abantu mu migirire yacu, kuba abantu mu mibanire n'abandi, kuba abantu mu kubaka igihugu ndetse no kwiyubaka twebwe ubwacu. Kirenze ibyo tugomba kuba abantu barangwa n'urukundo, icyo nicyo bita ubumuntu, kandi ni nako kuba umuntu. Murakaza neza rero mu kiganiro. Uyu munsi turaganira mu by'ukuri ku basitari barimo The Ben ndetse n'uwitwa Yago Pondat. Aho ni muri sector y'umuziki, ni muri sector ya music, ariko turaza no kujya muri cinema gatoya tuganire ku mukinnyi wa filime witwa Linda wamenyekanye cyane muri filime ya Bamenya. Niba uyikurikirana kabisa, uyu mukinnyikazi wa filime nyarwanda uramuzi, ni byamamare twese dukunda, ni byamamare twese dukurikira, kandi uko byagenda kose iyo umuntu mukunda, iyo umuntu mukurikira, uhangayikishwa n'ubuzima bwe, uhangayikishwa n'imibereho ye, rimwe na rimwe ukumva ufite n'amatsiko yo kubimenya, ese ameze ate, amerewe ate. Kubw'iyo mpamvu rero aba bantu bose mvuze, The Ben, Tiger ndetse na Yago Pondat, tutibagiwe na Linda, abangaba bose bararwaye, sibyo? Bararwaye kabisa. The Ben mu minsi ishize amakuru yamenyekanye ko ari mu bitaro, kandi mu by'ukuri arembye kabisa, hariya i Kanombe, mu bitaro biherereye hariya i Kanombe. Ni nyuma yuko yari yagiye kwifatanya n'abandi mu bikorwa byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi Mata mu 1994, aho yari kumwe na Bruce Melody ndetse na team yose ya 155 AM, ari nayo management ya Bruce Melody. Bari bihurije hamwe ngo bafatanye cyangwa se bifatanye n'abanyarwanda ndetse n'isi yose kwibuka jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994. Nyuma yaho rero nibwo yaje kumva atamerewe neza, biza kurangira agiye mu bitaro. Uyu mwanya rero ndanababwira kuri Yago ko nawe hari aho aherereye mu gihugu cy'Ubugande, yakoze impanuka, yagize impanuka mu by'ukuri itoroshye, ikomeye cyane, aho uyu mwanya tuvugana ari mu bitaro, nawe ubuzima buri ahabi. Uyu nawe kandi umukinnyikazi witwa Linda, umukinnyi wa filime nyarwanda witwa Linda, nawe mu mashusho ndetse n'amakuru dukura mu nshuti ze za hafi atubwira ko nawe mu by'ukuri atamerewe neza cyane. Ibi ngibi rero bitumye ngaruka
ku mpamvu ikomeye tutagomba kwirengagiza ko turi abantu, tutagomba kwirengagiza ko hanyuma yuko waba uri umuntu ukomeye, hanyuma yuko waba uri icyamamare, hanyuma yuko waba uri umukire, hanyuma yuko waba uri umukene, cyangwa se hanyuma y'uwo uri uwo ari we wese ukeka ko uri we, sibyo? By'umwihariko noneho kuri aba bantu b'ibyamamare, aba bantu dufatiraho urugero, rimwe na rimwe uranamureba mu ma videos, uranamureba ku mafoto ukibaza ko atari umuntu, sibyo? Ukibaza ko ari arenze kuba ari umuntu wambaye inyama n'amaraso, ko arenze kuba ari umuntu ufite umubiri ubabara mu marangamutima, ubabara mu mitekerereze, ndetse wanababara no mu buryo buri physical. Rimwe na rimwe kubera fame, kubera kubyamamare, kubera gukundwa n'abantu benshi, abafana banyu dutekereza ko kabisa rimwe na rimwe muba mutari abantu basanzwe. Ariko nagira ngo mwibutse ko kabisa aba bantu nubwo baba ari ibyamamare, uko baba bameze kose, ntugatekereze yuko atari abantu nkawe, sibyo? The Ben yarwara, The Ben yasonza, The Ben inyota yamwica, The Ben yababara, The Ben yaca mu bikomeye byose, nkuko nawe umufana we wabicamo, warwara, wababara, wasonza, wagira inyota, ibyo ngibyo byose. Kubera iki? Kubera ko ari umuntu. Kandi twibwije ukuri, mu by'ukuri kuba umuntu biragoye, kuba umuntu ni byiza, kuba umuntu birashimishije, kandi kuba umuntu birababaza, sibyo? Ariko icy'ingenzi muri ibyo ngibyo byose mvuze ntabwo ari uko uri umuntu gusa, ahubwo icy'ingenzi ni uburyo ntabwo ari uko uri umuntu wishimye, ntabwo ari uko uri umuntu ubabaye, ntabwo ari uko uri umuntu urwaye, ntabwo ari uko uri umuntu muzima, ahubwo icy'ingenzi muri ibyo ngibyo byose ni ukuba umuntu, kandi ukaba umuntu ubasha kuba muri ibyo bihe byombi, sibyo? Ubwo rero numva ngo The Ben yarwaye, ari mu bitaro, amerewe nabi, nk'umufana we ntiwumve ko ari inka yacitse amabere, kandi ntiwumve yuko atakagombye kurwara, kuko ni umuntu nkawe, ni umuntu kabisa nk'uko uri umuntu. Wenda ikintu akurusha nuko ari icyamamare, ikintu akurusha nuko umuzi we akaba atakuzi, ariko mu by'ukuri kumusengera, kumusabira, ndetse no gukomeza kumuba hafi mu buryo bwose bushoboka. Urugero, wamuba hafi binyuze mu gukomeza kumukunda, mu gukomeza kubaririza amakuru ye. Uriya hari ikintu aba basitari bacu birengagiza cyane, ndaje nkigereho mu kanya uri buze kumva ukuntu ari ikintu gikomeye, kandi mu by'ukuri nk'abantu bafite ubumuntu twakagombye kutakirengagiza, kuko after all, nyuma y'uko uri icyamamare hari aho uhurira n'abandi bantu bose, kuko uri umuntu nta naho uzabihungira, sibyo? Ubwo rero The Ben mukomeze mu musengere, mukomeze fana be, mube hafi kabisa mu buryo bwose bushoboka, ubundi turebe uko ubuzima buri buze kugenda kabisa. Undi kandi nawe ni Yago nawe arwariye mu gihugu cya Uganda, aho yakoze impanuka. Abakunzi ba Yago mwese aho muri kabisa, Yago Pondat, the commander, the captain of Big Energy. Is it a group or what? Big Energy kabisa, captain amerewe nabi, ntabwo ameze neza, akoze impanuka. Aho muri hose rero bafana be, nawe ni icyamamare, nawe ni umuntu ukomeye, nawe ni umuntu dukunda cyane kabisa, ariko hanyuma y'ibyo ngibyo agowe n'umubiri, hanyuma y'ibyo ngibyo arababaye. Kandi hano mu kiganiro kuba umuntu kabisa twagombye kugira elema y'ubumuntu, sibyo? Ya yindi y'amarangamutima ari mu rukundo, sibyo se? Amarangamutima ari mu rukundo. Urumva hari ukugira amarangamutima ariko agamije gains, agamije inyungu, kubera ibyo ugamije. Ariko hano mu kiganiro kuba umuntu twakagombye kwiga, kandi tukanaharanira kugira amarangamutima ari genuine, sibyo? Niba ukunda umustar, niba ukunda Yago, sibyo?
komeza umube hafi mu masengesho, komeza urukundo umukunda rugumeho kabisa. Uyu ni wo mwanya wo kugira ngo nava mu makuba arimo, nava mu kubabazwa n'umubiri arimo, basi reactions azabona across all over social medias, azavuga ati burya umuryango w'abafana banjye kabisa urankunda, mfite abantu bandi iruhande. Nawe nk'icyamamare sibyo, arari bakavuga ati like nawe nk'icyamamare agira amarangamutima sibyo. Nahoze mbivuga ngo abantu b'ibyamamare hari ubwo tubareba twe nk'abafana sibyo, tugatekereza ko atari abantu nkatwe, tugatekereza ko barenze kuba ari abantu babaye ibindi bintu, ariko mu by'ukuri ni abantu bagira amarangamutima sibyo. Ni abantu wabwira ijambo rimubabaza akababara, ni abantu wahohotera mu buryo buri physical akababara, ni abantu wabwira nabi mu buryo buri mental akababara. Ni umuntu nkawe sibyo. Ubwo rero yago pondat aho arwariye kabisa, nava mu makuba arimo akazasanga umuryango we, inshuti n'abavandimwe ndetse n'abafana, especially big energy kabisa, mwaramubaye hafi, bizongera kumwereka ko akunzwe, bizongera kumwereka ko afite umuryango. Kandi ni nako twakabayeho muri rusange nka societe, ni nako twakabayeho nk'abantu nyabantu bafite urukundo, bafite elema y'urukundo mu mitima yabo, bafite elema y'urukundo ku bantu, bafite elema y'urukundo ku gihugu ndetse n'abagituye. Ubwo ngubwo rero ni nako biri butume njya ku musitari kazi wamenyekanye muri filme, by'umwihariko muri filme yabamenya witwa Linda. Nawe ku mbuga nkoranyambaga hacicikanye videos zerekana ko mu by'ukuri nawe yarari mu bitaro. Ubwo rero nta muntu wishimira buriya kuba yajya kuryama hariya kwa muganga mwuka byaramwe, nta muntu n'umwe wakabyifuje, nta n'uwo wakifuje kubona ari hariya hantu kweri. Ubwo rero amashusho ye nawe yaracicikanye, ari mu bitaro kabisa, inshuti ze za hafi ubona zimugaragiye. Ubwo rero nawe uko byagenda kose abafana be, umuryango ugizwe n'abafana be, mukomeze mu musengere, mukomeze mu muzirikane nk'abafana be, nk'abantu be kabisa. Nawe yorohewe, kandi turishuwa ko abo bose bazoroherwa, bazasange kabisa tukibafite ku mutima, tukibafite mu bitekerezo, tukibafite kabisa mu buryo bwose bushoboka. Ubu rero uyu munsi tumaze gutakaza abasitari batandukanye sibyo. Ibaze ko mu myaka itarenze 7 dutakajemo abasitari bakomeye kuri rwa rwego tudashobora gusobanura. Jay Paul yaragiye, Blavan yaragiye, n'abandi benshi muzi bagiye kabisa recently mu myaka itarenze 7 ishize sibyo. Ubwo rero ntabwo byagutungura kuba kabisa hagira ikindi gikuba gicika ukumva ishyano rirongeye riraguye. Ubwo rero niyo mpamvu umuntu ukunda, umuntu witwa kuri umufana we, wirwa ubwira ko umukunda, ugomba kumwereka urukundo mu gihe akibasha kubona izo reactions zawe z'urukundo sibyo. Mugaragariza urukundo, nibura umufana wa The Ben, urukundo rwawe rugaragaze, akibasha kumenya ngo mfite umufana uyu n'uyu kabisa, ubinyereka kwa nkunda wa nyawe. Nibura umufana kandi ukaba umukunzi wa Yago, stand still, stand firm, werekane ko kabisa uri umufana kandi ubimeaninga. Nibura umufana wa Linda, stand firm, stand still, show your position, you know, werekane koko kuri umufana. Umuntu akibasha kubibona, umuntu akibifiringa, umuntu akibasha kumenya ngo ibi bintu uyu muntu ni gutya na gutya sibyo. Ubwo rero ako nako nakantu tutagomba kwibagirwa, kuko twibwije ukuri nk'abantu nyabantu bafite ubumuntu kandi bafite intekerezo zirizoninga neza, nuko ubuzima tubamo bwa buri munsi twabyanga twabyemera bugenye iherezo. Ntabwo niba uriho uyu munsi uzabaho imyaka 500, nta nubwo yemwe uzabaho imyaka 200. Can you imagine that?
bisobanuye rero ko ubuzima bufite iherezo. Ubuzima uri kubamo uyu munsi bufite iherezo, yewe nawe ufite iherezo, sibyo? Uko ni ukuri nk'umuntu mu byo ukora byose utakagombye kwirengagiza mu bintu byose uri gukora. Ugomba kumenya ngo nubwo ndi gukora ibi ngibi, sibyo, ariko hari iherezo ry'ibi ndi gukora, ndetse nanjye ubwanjye hari iherezo rintegereje. Ibyo ngibyo rero ntago wakabyirengagije nk'umuntu, sibyo, kandi ufite ubumuntu. Ikindi kandi nimujya murwara cyangwa mukisanga mu magi, mujye mumenyesha cyangwa mwa-updating abafana banyu, sibyo? Ubwo ndi kubwira abasitari muri rusange. Nk'ubu ngubu duheruka inkuru ivuga ko The Ben arwaye, ariko mu by'ukuri there is no recent update concerning how he is doing, concerning his health, ntabwo tubizi kabisa. Duheruka arwaye biracicikana, ariko right about now we don't know how he is doing. Ubwo rero abasitari mu by'ukuri mujye mwa-updating abafana. Ibaze ko uyu munsi ushobora gusanga, kandi ndi kubivuga ntashidikanya ko birashoboka, hari umufana wa The Ben umaze icyumweru atarya, umaze icyumweru ari mu masengesho, umaze icyumweru kabisa avuga ati The Ben ararwaye, ngomba kujya ku mavi, ngomba kwiyiriza, ntarye ntanywe, ari gusengera The Ben. None se uwo muntu niba utaramwa-updatinze ngo amenye ati burya The Ben umuhanzi nkunda, umuhanzi mfana ameze gutya, yarwaye gutya, ubu ngubu ubuzima bwe bugeze aha, ari koroherwa, uwo muntu azarya ryari, uzamukura muri ayo masengesho ryari? So niyo mpamvu rero nk'abasitari mugomba kujya mwa-updating abafana banyu, bakamenya bati umusitari wacu, umuntu dufana, umuntu dukunda, duheruka arwaye, ariko uyu munsi he's doing this way, ari kwiyumva gutya, ubuzima bwe buri hano, cyangwa se yanakize nk'uko benshi baba babishaka. Ntuzigere utungurwa kabisa nuko ushobora gusanga hari umufana uri hariya mu masengesho, hari umufana uhangayitse, hari umufana umaze iminsi atarya atanywa, ari gusengera The Ben, sibyo? Byagutungura umubonye, ariko ndabikubwira ko bahari benshi cyane na ndetse ntabwo byakabaye igitangaza usanze hari umufana umaze icyumweru ari gusengera Yago, yiyiriza, sibyo, atarya atanywa, ariko umusengera ngo Imana imukize, Imana yongere imuha ubuzima, sibyo? Byagutangaza kandi bikagutungura usanze hari umufana umaze icyumweru asengera Linda. Ariko abasitari niba mugeze mu bihe by'amage, ntimwibuke kubwira abafana banyu muti yemwe turi gutya, turahumeka, ubuzima bumeze gutya, abadusengera mukomeze mudusengere, abadusabira mukomeze mudusabire. Sometimes biraza kabisa, ubwo mbaye umuvugizi w'abafana, sibyo? Kuri mwe basitari bakomeye kabisa, mujye mubikora gutyo. Uyu munsi kuba umuntu birenga kuba waba umuntu, gufana umuntu gusa nk'uko nabivuze bikarangirira aho ngaho akarwara, ugahita umwibagirwa. Hari indwara yo kuba umuhanzi aza, umusitari aza muri sinema, muri music, akaza agahitinga, akaduha hit, tukenjoyinga umuziki we, tukawuryoherwa, ariko yahura n'akabazo gato, agatsikira gato, tugahita tumwibagirwa, sibyo? Reka mbaye nk'urugero rw'umusitari, sibyo, waduhaye hit, waduhaye show, waduhaye music, tukenjoyinga kabisa, umutipe, umusore kabisa witwa Comfy yaduhaye umuziki bro, yaduhaye umuziki sister, twarawenjoyinze muzi hits ziwe, ariko byagutangaza umwanya, genda ubikorere check up, ujye kuri YouTube channel yiwe, umuntu wakoraga indirimbo igahitinga 1 million views, right now ari gushyiraho indirimbo ikagira 10k, 12k, 15k. Can you imagine? Bisobanuye iki rero? Abasitari baraza bakaduhereza show, bakaduhereza ubuzima bwabo, bakatuma twenjoyinga, ariko mu by'ukuri bagera mu bihe by'amage, sibyo, tugahita tubibagirwa. Mu kiganiro hano kuba umuntu rero ntago twakagombye kugira urukundo rw'ubwo bwoko. Ikibazo rero cy'indwara y'uruhu yitwa vitiligo, abatabizi ni nacyo kibazo Michael Jackson
yahuye nacyo. Buriya Michael Jackson yari umwirabura sibyo, ariko aza kurwara iyo ndwara ya vitiligo na lupus, ni indwara ziza zikibasira uruhu, birangira abaye umuzungu. Hari abantu bazi ko Michael Jackson yari umuzungu, ariko mu by'ukuri Michael Jackson yari umwirabura. Aza kurwara izo ndwara z'uruhu za vitiligo na lupus, zituma uruhu rwe ruhinduka kuri asa n'umuzungu kandi yari umwirabura. Comfy rero nawe nicyo kibazo yagize, afite mene indwara ijya gusa n'iriya ya Michael Jackson y'uruhu, yatumye of course nk'umuntu ugira amarangamutima, nk'umuntu ugira, of course murabyumva namwe ibyo mvuga, nk'umuntu agomba kugira amarangamutima. Kwisanga ufite indwara sometimes bituma wisecludinga sibyo. Yeah, of course turi abantu sindiyo, kandi umuntu nyamuntu agomba kugira amarangamutima, nubwo nawe Comfy aho uri hose utagomba guheranwa n'amarangamutima ngo wumve ko ugomba kwiheza sibyo, kumera nkaho wishe, you know, ntaho byagakwiye. Ugomba gukomeza kwiyereka icyo bita self love, being self-esteemed, self-motivated. You get this? Comfy rero aho uri hose wumve ko you have to love yourself, you have to keep on caring on yourself. You get this? So abafana rero nicyo navugaga, baraza bakakwereka urukundo. Urwo ni urugero rwa Comfy nabahaga, hanyuma yuko ikibazo nk'icyo kivutse ugasanga bamuvuyeho. Ntabwo hano mu kiganiro k'umuntu abafana dukunda abasitari runaka twakagombye kugira ubwo bwoko bw'urukundo. I don't encourage that kind of love at all. Hano mu kiganiro k'umuntu tugomba kugira urukundo rwa kimuntu ruri genuine. Ubwo rero uyu mwanya abafana mukunda The Ben muri kumusengera, abafana mukunda Yago muri kumusengera, abafana mukunda Linda muri kumusengera, mubikore with that genuine love, genuine heart. You get this? Ntabwo ari nka byaye ufashe genuine ugakuraho gen ugasigarazaho win-win. Hari abantu bagukunda bari gukina agakino kitwa win-win, akakwereka urukundo nyamara mu by'ukuri afite inyunga kugamijeho, nta kindi kintu ugenza. Wamara kuba wisanze mu bitakorohe mu bihe bikomeye akabaragiye. Genuine dukureho gen, turasigarana win-win love. Genuine love dukureho sasa gen, dusigarane win-win love. So I don't encourage win-win love here mu kiganiro k'umuntu. I just encourage genuine love. You get this? So abafana rero b'abasitari bose dukomeze tubabe hafi mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose. Ariko namwe abasitari mujye mugerageza mu gihe mwisanze mu bihe by'amage mu updating tumenye uko ubuzima bwanyu buhagaze. Nk'ibyo bidahagije kandi biri buze gutuma ngaruka ku kindi kintu kimaze igihe kiranga abasitari batandukanye muri sectors zitandukanye, guharabikana, like competition sometimes muri business. Of course competition is the key. Competition is the key muri business, kuko iyo ugiye ahantu ugiye gukora business ugomba kureba aba competitors bahari bari gukora either bari gukora same business or it's a new business you are introducing or you are establishing in that area. So whether you like it or not, muri business uzagira aba competitors. Na hano rero muri music hashize igihe harimo ikintu gisa na competition, ariko ugasanga birenga kuba competition ya business nko muri music industry cyangwa muri cinema industry, bikagera ubwo bihinduka urwango. Ugasanga competition yakagombye kuzana amafaranga muri music, competition yagombye kuzana amafaranga muri cinema, yabaye urwango. You get this? So icyo kintu bamwe bakozanya isoni, body shaming n'ibindi biteye isoni biri aho ngaho, bakandagazanya bagashyira ubuzima bw'abagenzi babo mu kaga. You know, ukibaze se business yarenze kuba competition ya business, ikaba competition iri personal mu basitari baba ba cinema baba ba music. Ibi bintu ntabwo bizakurura urwango. Ubwo rero mu kiganiro hano kuba umuntu mwe munkurikira cyangwa mwe muzankurikira, whether you like it not below
and sister, you will follow me and you will like this, trust me. So mwe rero munkurikira ubu tuvugana mugomba ubwo ndikubwira abasitari mukore business mu busitari bwanyu, mukore competition, ariko mu by'ukuri competition ivemo urwango, sibyo? Ireke kuba personal. Let it not be too personal, but only business. You get this? Kuko after all turi abantu, ubwo busitari ufite, your fame ufite, nugiryama mu buriri usinziriye ujye wibuka kuri umuntu, kandi naba bantu utazi, naba bantu batazwi, naba bantu baciye bugufi, naba bandi like wibuke ko ari nijoro nabo baryamye, ako kantu kagombye kujya gakubitse se ko ndyamye nandi bakaba baryamye mbarushiki. Ese uyu munsi ko ndwaye n'undi ejo akarwara utazwi, like ujye wibuka kuri umuntu. Business yanyu zanyu muri competition mukora mu buhanzi bwanyu, muri fame zanyu, mujye mugera ahantu mwibuke akantu kabakomeye uvuga uti uzi ko ndi umuntu, kandi ako kantu nukibuka wibuke ko nubwo uri umusitari tukubona nk'umusitari mu gihagararo nk'umuntu, bitagarukira aho ngaho. Ugomba kugira ubumuntu muri weho, ugomba kugira ikarita y'ubumuntu iriho elema zikwiye umuntu nyamuntu. Hahandi uzakora ibintu uri umusitari twabyumva tukavuga tuti wow amazing, umusitari wacu kabisa ni umuntu w'umusitari birenze aho ngaho, afite n'ubumuntu, afite ikarita iriho elema z'ubumuntu. Bitaba nk'aba basitari tuzi twese tutabewe bakora ibintu bwacya mu gitondo ukibaza uti ese kukuri ya musitari nari muzi gutya kumbateye kuri no kumubona mu gihagararo gusa, naho ubundi nta muntu murimo. Murabaza abasitari bagiye bakora ibintu nk'ibyo ngibyo, handi bibaza uti ubuse byakozwe n'umuntu, so wa muntu narinzi w'umusitari, you know. So ubwo rero kuba umuntu birenze kuba uri umuntu mu gihagararo, birenze kuba uri umusitari mu gihagararo, ahubwo byakagombye kugenda bikagera no mu marangamutima yawe, no mu mutima wawe, mu migirire yawe, mu mibanire yawe n'abandi, bikakubaka kandi bikubaka n'igihugu muri rusange. Fame yawe niyo itwara ibendera ry'u Rwanda. Ibaze kubona umusitari, umuntu ufite fame, utwaye ibendera ry'igihugu, hanze ujyayo bakavuga izina ryawe, hehe ujyayo bakavuga izina ryawe, wakoze ibintu bitarimo ubumuntu, wakoze ibintu bitarimo ubumuntu wakoze ibintu by'uko simple umuntu mu gihagararo, ariko umuntu yabireba agasanga ni wa muntu tubona mu gihagararo gusa mu masitira agezweho, mu mikufi, mu mafime, mu biki, ariko mu by'ukuri muri we nta muntu murimo, ni umusitari mu gihagararo ariko nta umuntu ntabo. Ntabwo rero byagombye kuranga abasitari bacu. Ni handi nza bavuga ngo kuba umuntu biraharanirwa, kandi kuba umuntu no kugira urukundo rwanyarwo, kuba umuntu no gufatanya, kuba umuntu no gufashanya, kuba umuntu no gutabarana, kandi kuba umuntu no gukora cyane, kandi ugahara ukibuka iteka ryose ko kuba umuntu egal gupfa no kubaho. Iki ni ikiganiro kuba umuntu. Njye nitwa Don the Great, ndagushimiweho twabanye kuri iyi channel ni Done Media TV. Niba turakora subscribe, ndagushishikariza kuyikora kugira ngo dukomeze kujya tubana mu biganiro bitandukanye ngenda mbagezaho, ariko izina rikaba ari kuba umuntu. Tuzahurira ubutaha kuri izi screen rero uri kundeberaho mu kiganiro gikurikiyeho. Ciao ciao.